njye na Himurani twicara mu ntebe bari bamuteguriye kubera yuko twari tunaniwe duhagaze cyane ariko tukabona intebe nta muntu uzicayemo ariko inyuma zaho hari abantu biturije ubona bihagaze ariko tutazi ko ari abarinzi b'umukuru w'igihugu turagenda turicara abantu bose ba government yose iraseka nyine ibona ko Ernest Sugira ndo umukinnyi wa PRFC ndetse n'ikipe y'igihugu amavubi abandi rutahizamu. Mfite ibiro 88, apima 1.92 m. Nkaba naravutse ku itariki 27 z'ukwa gatatu 1991, nkaba mfite imyaka 28 y'amavuko, nkaba nkiri ingaragu. Kuva kera nari mfite inzozi zo gukina umupira niwo nawe nakundaga kugeza n'uno munota nta wundi mukino nzi gukina atari umupira w'amaguru. Cyane ko ari nawo mbarizwamo kugeza ku isaha. Natangiye nkiri mutoya mu mashuri abanza mu nzira gutyo nk'abandi bana tugahura tugakina bigenda bizamuka gahoro gahoro ko nanjye ngenda nkomeza amashuri yaba yisumbuye mu gihe nari ndangije primaire nabwo mu gihe nkiri mu mashuri yisumbuye nkomeza kuwukina kugeza no kuri uyu munota niko navuga. Ntabwo ibyo byari bimeze kuko umubyeyi wanjye ntabwo akunda umupira ahubwo yaranabimbuzaga cyane we akita yuko nakomeza kwiga akaba ibyo nshyiraho umutima ariko kubera ko byombi byagombaga kujyana ariko wenda kimwe gikunzwe kurusha ikindi muri njyewe narabifatanyije ariko ngera aho kimwe nkihorera igihe nari ndangije segonderi nkomeza umupira ubwo akanya nikabonekane na iniverisite nzayiga ariko urumva muri kino gihe muri domaine y'umupira ntago ari kariyeri ndende ntago maze kariyeri ndende mu mupira w'amaguru ariko nanone ntago navuga ko ari ntoya natangiye gukina umupira 2009 nk'uwabigize umwuga muri AS Muhanga mu cyiciro cya kabiri turanazamukana tujya mu cyiciro cya mbere ngira ngo urabizi kurikira umupira cyane nyuma nza kugira sezo nziza 2013 aribwo naherekeje muri APR ngiramo sezo itari nziza nyivamo njya muri AS Kigali imyaka ibiri nyuma yo kugira iyo myaka ibiri myiza muri AS Kigali niko navuga nkomereza muri AS Vita Club ariko hagati aho harimo n'urugendo rw'ikipe y'igihugu wenda niko nabivuga nyuma yo kuva muri Vita ndi muri APR kuva muri 2017 kugeza uno munsi ntago navuga ko byampiriye byaranze umusezi w'umupira hari igihe byanga kandi icyo gihe navuga yuko APR yari imaze gusezera abanyamahanga izanye abanyarwanda nanjye nari umwe mu beza muri abo banyarwanda ariko nasanze ku mwanya wanjye hariho abakinnyi bakomeye kandi barenga batandatu yaho hariho Hegman hakabamo Michel Bugesera hakabamo Isaiah hakabamo Barnabe hakabamo njyewe hakabamo n'abandi ntibuka urumva nari mfite akazi gakomeye kandi nturutse no mu ikipe ntoya rero byarankomereye biba ngombwa ko umwaka utagenda neza niko kuyivamo nyine ndasezererwa nk'abandi bose nkomeza urundi rugendo rw'umupira w'amaguru Vita AS Kigali nagizemo ibihe byiza nkomereza muri Vita nk'uko ubivuze ariko Vita Club ntabwo ari ikipe ntoya ni ikipe nkuru ifite pressure y'abafana n'abayobozi b'ibyo ku rwego rwo hejuru kugira ngo n'ababashije kugera ejo undi wenda barabibonye n'abaherukayo ntabwo navuga ko rero naho nagize sezo mbi cyane kuko ibitego 8 nabatsindiye 6 bya shampiyona na 2 bya Champions League ntibwari bwo bushobozi bwanjye nibwo bwa mbere nari nsohotse adaptasiyo ya Congo nagerageje kuyadaptamo neza ariko urumva hari ntabwo byose byagenda neza 100%. Hari uruhande rumwe ruba rugukunda urundi rutagukunda bikaba ngombwa rero ko bicara bakaganira mugasoza amasezerano neza nahamaze umwaka n'amezi 3 nari nsigaje amezi 2 biba ngombwa ko bayansubiza nditahe
Kirahari, kirahari niba ubona ufite akarebe kuri ubu ngubu ufite ikibuga cyayo, ufite santere yayo, ni ikipe ihemba amafaranga ari hejuru, umukinnyi wenda uhembwa hejuru y'$400,000 by'idolari ni amafaranga menshi, ushobora kuba yagura $150,000 by'idolari bya rekiritoma, umva ko ari ikipe ikomeye, ni ikipe ifite Champions League muri kariyeri yayo, ni ikipe navuga ko idashobora kumara imyaka ibiri itageze kuri finale ya Confederation cyangwa Champions League, urumva rero ko itandukanye n'amakipe ya hano iwacu, n'undi wese w'umunyarwanda wagira amahirwe yo kuyijyamo yaba agiye mu ikipe nziza. Icya mbere mu miyoborere ni ikipe y'abafana, ikipe z'abafana kenshi zibamo akavuyo, ntabwo wagereranya n'uko wenda APR iyobowe, urabona twebwe hari ibintu byinshi twubahiriza kubera yuko imiyoborere y'abanyarwanda n'iy'abakongomani iratandukanye. Rero navuga yuko ari ibyo bintu uko ari bibiri by'imiyoborere byo biratandukanye, kuko wenda usanga abakongomani akenshi disipurine yawe itandukanye n'iy'abanyarwanda, ariyo mpamvu bombi rero kubayobora ari ibintu bumva ko bitandukanye. Ikindi uho wenda mu Rwanda byatandukaniraho, mu Rwanda urabona ko iyo baguha amafaranga ugerageza kwigurira iyo modoka, ugerageza kwigurira kwishakira aho kuba, ariko ukabikoresha nk'ayo mafaranga baguhaye cyangwa baguhemba. Ariko hariya muri Congo ho iyo bakuguze iyo modoka barayiguha, igihe baguhaye muri kontra n'inzu yo kubamo bakayiguha, noneho ibyo mwavuganye bigendanye n'amafaranga byo ukajya ugenda ubikoresha ku nyungu zawe. Nagarutse mu kwa gatandatu, kwa 2017 mvunika mu kwa munani ku itariki 15. Rero urumva yuko nanavunitse narabasinyiye ntaranakora n'imyitozo, sinzi ko uwo mwaka nawuvuga nyine, uwo mwaka ntabona uko nsobanura, wabaye mubi cyane. Ndetse no mu kugaruka byabaye nabi, kuko wenda igufa ntabwo ryari ryafatanye, nshaka kuri forusa kubera nifuzaga gukina, biranga njya mu Buhinde, nabwo bisa nk'ibyanzeho gato, ariko nyuma biza gukunda kuko nubahirije igihe bampaye. Ariko nyuma byaje kugenda neza, ndakira, recovery nayo igenda neza, Dr. Rutamu yaramfashije cyane. Ariko nanone sinakwibagirwa na Dr. Bukara Wambaze, nawe ntacyo namushinja, wenda nibwo nari mvunitse bwa mbere, imvune yarankoroze irambangamira mu buzima. Iyo mbyibutse sinzi uko nabivuga, ariko naraguwe cyane, ariko nkeka yuko byarangiye. APR ntacyo nashinja, ngiye kuyivugaho ku byerekeranye n'uko yamfashe, ko ni mu buryo bw'agatangaza niko nabivuga. Kuko niba uvuga ko navunitse ntarakora interinoma, ariko guhera uwo munsi kugeza n'isaha ndyanga ntanga interiviyu, nta mushahara wanjye wigeze uhagarara n'umwe, nta n'ubuvuzi cyangwa transport nigeze nkenera ngo mbibure, byose uko nabishakaga narabibonaga, kandi bivuye muri kerebe bitavuye mu maboko yanjye. Rero urumva yuko hambereye ababyeyi beza, ntacyo ngiye muri njye nabona nabitura, sibyo wenda kuguma gukora kuri kariyeri kugira ngo mfashe ikipe yabigere kure, nanjye kandi mbigiriremo andi mahirwe kugira ngo wenda mbone uko nazasohoka, wenda nk'uyu umwaka cyangwa wenda utaha, nta umenya igihe ibyiza bizira. Nzu umubare w'ikipe y'igihugu byonyine. Ikipe y'igihugu nari nzi ko igitego cya Mozambique kwa karita cya mbere nsinda, ikipe y'igihugu cyari cyo cyiza cyanshimishije, ariko icyo natsinze ejo bundi kuri Ethiopia cyo cyagikuyeho, nkumva ibihe bihora bisimburana. Tuyisenge, oh, and what a start for Rwanda! The cross came in from Tuyisenge and it's Sugira who opens the scoring. This is the big striker from AS Kigali. And the away fans have something to say. We're going to have a message because we're going to have a match. I'll answer them. Take a look. Rwanda! Zigarum Shoto! Ariko muri krebeho ntago nakubwira ngo ndibuka igitego cyiza natsinze, kubera yuko hari ibyo ntibuka, nta nubwo ari na byinshi cyane, kuko ndumva nta hantu ndatsinda ibitego birenze wenda 15, kuko muri AS Kigali niho natsinze byinshi 13.
ubwo rero urumva yuko hashize iminsi none ngaruka mu mikinire wenda bizagenda biza muri ino minsi. Nanjye ibyo bintu mbyibajije bira ku by'isobanura birange ntabwo nabona igisobanuro nguha kuko iyo ngeze muri nasiyonari biba ari ibindi bindi sinakubwira imbaraga nzivana sinakubwira ngo muri make uko nabisobanura ni imyenda ibiri itangana ifite uburemere bungana kuri njyewe w'ikipe y'igihugu uraremereye cyane nyine mba numva ko mfite akazi gakomeye ariko ndagerageza no kugira ngo muri ino minsi bigenda nibyo niko nzitwara muri nasiyonari ariko nzanitwara no muri kerebe. Bo cya mbere ni uko tugomba gutwara igikombe cya shampiyona kandi nkaba mbifitemo uruhare rurenga 60% rw'ibitego rwose rwa APR yaba yatsinze naba natsinze ariko nkabigiramo uruhare nimbona uburyo bwo guha mugenzi wanjye nzamuha ariko dutsinde ariko nayo ngerageze gutsinda byinshi cyane kugira ngo tubashe kugera ku iyo ntego. Bo nk'umukinnyi w'umupira nta kintu cyagushimisha ibyishimo byo gutsinda igitego nk'umwataka nta kintu nabona nabigereranya nabyo kuko iyo utsinze ntushaka kumenya aho ibyishimo bihurisha no gukora ibintu utazi kubera ibyishimo ariko nanone ugira ngo ukereye uburyo bwo gutsinda icyo gitego nibyo bigora rero navuga ko igitego ari cyo kiryoha kurusha ibyo bindi warumbashije. Kuri njyewe nakundaga Karekezi nkiri mutoya kandi nta nubwo byashize niwe navuga yuko ari we cyitegererezo cyanjye. Olivier Karekezi kugira ngo benshi muramuzi wabaye na kapiteni w'ikipe y'igihugu ni nawe naje mu Mavubi nsimbura ngira ngo murabizi yuko umunsi ninjiramo bwa mbere bari bamuhagumagara ikarita asezera mu kwa 8 kwa 2013 niba mbyibuka neza niba turi mu kwa 7 gutya. Nta muntu udakunda nta muntu utagira urukundo muri we ariko nyine muri muntu agira utakunda ntabwo nkunda umuntu mugufi nkunda umukobwa ushinguye ariko nanone utananutse uringaniye ntabwo nakubwira ngo inzobe cyangwa igikarabyo byaterwa nuko ntabwo uruhare njyewe rurema wenda ibindi byo nabyihanganira. Umuziki wo mu Rwanda ndawukurikira ariko urumva indirimbo zisohoka zitandukanye mu bwiza ntabwo ushaka kuvuga ngo uyu muhanzi ni wowe uri kuri top cyane kuko abenshi ndanabazi ni bamwe n'inshuti zanjye ariko navuga ko The Ben azi imbere ya bose. Manchester United yo mu Bwongereza izo nzozi ntabwo nzifite kandi ni urundi rwego ukurikije shampiyona nkinamo n'iyo uvuze wenda mvuze ko shampiyona yacu urumva ni amateri yindi iri porofesiyoneli rero kuva muri ino yacu ujya hariya ni ibintu bigoranye cyane ko hari n'ibintu bisaba nk'umwanya ikipe y'igihugu yacu ibarizwaho ntabwo unyemerera kuba nanjye gukina mu Bwongereza rero si ibyo ko n'uwo mwanya twigeze kuwugeraho 65 Constantine kidutoza ariko ubu ngubu turi kure urumva rero niyo bashobora kugushaka hari byinshi byakwicira kuba utajya gukina muri shampiyona. Ikintu cyanshimishije cya mbere ni ukuba nkiriho ndi muzima kandi narahuye n'ibibazo byari gutuma kugeza aka kanya nari kuba ndi ikimuga ngendera nko mu kagare cyangwa se wenda ngendera ku mbago ariko nubwo nabiciyemo ibyo bibiri mvuze nabivuyeho ndagenda normal. Nishimira rero yuko ndiho ndi muzima kandi mfite ubuzima nk'ubw'abandi bose nishimira yuko hari bimwe na bimwe nagiye nsaba Imana ikabimpa nkaba narabigezeho nasabye ko hari iby'umupira wazangezaho
nitaye wenda kubyisi urabizi no si twishakaho byinshi ndetse biranarenze ariko bike navuga nk'iri umukinnyi ubasha gutaha iwawe warabikuye mu mupira urabyishimira ibindi bizari inyongera. Iyi mvune nagize yarambabaje. Icyo kintu cyambabaje ntateze kwibagirwa ni itariki nabonekeye igeze numva bimfashe ahantu sinza kuntu mbyumva ukundi kuntu numva kuvunika ukuguru kongera ugasubirana n'ibintu bibabaza cyane. Agakoryo ntago navuga ngo aka ngaka ariko nzi ko nkiri mutoya kuko nakundaga umupira. Mama yigeze kugura igitenge gishyashya agiye ku kazi ndakizinga nkibangamo umupira atashye arakibura aza kunkubita rero ikintu ntabwo njya nkiribagirwa niko kantu kambayeho kagakurya. Bo umukuru w'igihugu wese agutumye uwo waba uri we wese ni ishema ni icyubahiro kandi ntushobora kwanga n'ubwo butumire. Byaradushimishije by'umwihariko cyane njyewe na n'ubu ngubu navuga yuko ibitekereza kandi nkina byifuza mu gihe cyose naba nkoze neza akagutumira akagushimira n'ibintu byashimisha buri wese rero byongeye kuba byanezeza cyane. Bo ntago ari icyo gihe adutumira ntago ari icyo gihe atumira ikipe y'igihugu ni igihe ahubwo hari sinzi umunsi wari wabaye adutumira no muri ka Kigali abakinnyi batanu b'ikipe y'igihugu njye na Himurani twicara mu ntebe bari bamuteguriye kubera yuko twari tunaniwe duhagaze cyane ariko tukabona intebe nta muntu uzicayemo ariko inyuma zaho hari abantu biturije ubona bihagaze ariko tutazi ko ari abarinzi b'umukuru w'igihugu turagenda turicara. Abantu bose ba government yose irasteka nyine ibona ko sinzi uko nabisobanura muri makeya. Iyo sinzi uko nayisobanura kuko twese dutandukanye imyemerere hari ababyemera ari n'abatabyemera ariko kuko ari ibintu bitagaragara ni ukubyumva gutyo nyine ni ibintu umuntu adashobora gukoresha ngo umenye ngo birasa gutya cyangwa bikoresheje gutya. Mbega ni nk'umuntu abikoresha gukanga cyangwa yimotiva kuko uburozi ntabwo nzi uko nakubwira ngo bumeze gute kuri njye ntabwo mbyemeranye niyo waba wandoze cyangwa utandoze birakureba ntabwo ushobora kubura umukinnyi ngo we kudahura n'ibyo bintu ushobora guhura n'ikipe bakavuga ati mu ikipe mwoga ibi bintu mufate bino bintu gutya na gutya no mazi muri club nyine bibaho cyane cyane ko nanakinnye muri Congo ndabizi cyane ariko nta mumaro ntabwo ushobora kuba n'ubundi utera mwiza muri wa wundi utera pasi uri wa wundi nta kintu bihinduraho na gito rwose kuba bikoresha ni ukugira ngo sinzi ko nabisobanura ariko urumva yuko nta kamaro bifite na gatoya.